Murakaza neza ku Ijwi ry'Ukuri, channel yacu ibagezaho ukuri, amateka n'amayobera yihishe. Ese hari abantu bakomeye mu mateka y'u Rwanda ariko tutajya twigishwa ku ishuri? Muri iyi video tugiye kukwereka abantu 10 batajya bavugwa mu masomo y'amateka ariko bafite uruhare rudasanzwe mu kubaka igihugu cyangwa kurengera abaturage. Ntuze kuza gucikwa n'uwa gatatu n'uwa mbere kuko baraza gutungura cyane. Muri iyi video muraza kutwihanganira kuko ayo mafoto nk'uko twatangiye tubivuga, aba bantu nta hantu na hamwe wasanga ifoto yabo cyangwa se ibikorwa bakoraga. Ntuze kutwihanganira rero kuko hari inyandiko zabanditseho nizo tugiye kubasomera nk'uko bikomeza. Murakoze cyane. Ku mwanya wa mbere turasanga Mukarutesi Ruhara, umugore w'intwari waharaniye uburezi bw'abakobwa. Yavukiye i Byumba mu mwaka w'1920. Yaharaniye ko abakobwa bemererwa kujya ku mashuri no kubona amahirwe angana nk'ay'abahungu. Yafashije gushinga ibigo by'amashuri y'abakobwa mu ntara. Ntawe utavuga Mama Yohana, ariko Mukarutesi yaribagiranye. Ku mwanya wa kabiri turasanga Musinga Kayumba, umunyarwanda waharaniraga ubuhinzi bwa kijyambere. Yavukiye i Gitarama mu 1950. Yakoresheje uburyo bwa kijyambere mu buhinzi, ashyiraho amashyirahamwe y'abahinzi b'imyumbati. Yigishaga abaturanyi be uburyo bwo kurwanya inzara n'imirire mibi. Nta gitabo cy'amateka kimuvugaho, ariko abaturage baracyamwibuka ibikorwa bye byiza yagendaga akora. Ku mwanya wa gatatu turasanga Madamu Nyiramuga Felicite, umwe mu bashinze amavuriro y'ababyeyi mu byaro. Yavukiye i Kibungo, yari umuforomokazi mu mwaka wa 60. Yatangije ibikorwa byo kuvura ababyeyi ku buntu no gutanga inama z'ubuzima mu byaro. Ni umwe mu batumye imibare y'imfu z'ababyeyi igabanuka mu ntara y'Iburasirazuba. Mu mwanya wa kane turasanga Musenyeri Aloys Birumwami, umwanditsi w'umuco n'amateka. Yavukiye i Nyundo, akaba ari umusenyeri wa mbere w'umwirabura mu Rwanda. Yanditse byinshi ku muco gakondo w'Abanyarwanda, atanga n'inyigisho ku bumwe n'ubworoherane. Ariko mu mashuri usanga bavugamo bake cyane ku ruhare rwe rwigisha amateka. Ku mwanya wa gatanu turasanga Nyirarugira Mukakabanda, umubyeyi wahishe impunzi mu gihe cy'intambara. Yavukiye i Nyanza mu gihe cy'intambara mu Rwanda guhera mu 1959 no mu 1994, akaba yarahishe abantu batandukanye mu rugo rwe. Akaba yaranitangiraga n'ubuzima bw'abandi. Nta shuri ribivuga, ariko abarokotse baramwibuka. Ku mwanya wa gatandatu tugiye kuhasanga Rugema Katarayiha, umunyamategeko w'Imena wubatse amategeko y'u Rwanda. Akaba yaravukiye i Butare mu mwaka w'1960 kugeza muri 1980. Yagize uruhare mu ishyirwaho ry'itegeko nshinga rya mbere, ariko izina rye ntiryigishwa mu mateka n'ay'abayobozi bakuru. Ku mwanya wa karindwi tugiye gusanga Nsengiyumva François, umusaza wakanguriye ubwiyunge n'ubworoherane mu Rwanda. Yavukiye i Ruhengeri, akaba ari umuturage usanzwe. Nyuma ya Jenoside yagaruye amahoro hagati y'abaturanyi be yifashishije inkuru n'ibiganiro n'imbyino. Yatangije ubwiyunge bushekeje mu kagari ke. Ku mwanya wa munani turasanga Claudine Mukamazimpaka, umwanditsi w'ibitabo by'umuco n'ubugeni. Yavukiye i Rwamagana, yanditse ibitabo ku mibereho y'Abanyarwanda b'ibyaro. Ibyo bitabo byatanzwe mu mashuri, ariko ntawamuvugaho. Yashishikarizaga urubyiruko gukunda umuco no kwandika. Mu mwanya wa 9 turahasanga Nyirabashitsi Karangwa, umuhanzi w'ubwenge wacuruzaga ubuhanzi bwo gukangura. Yavukiye i Kigali, akaba yaracurangaga inanga avuga ku buzima, amahoro n'amateka. Yahimbaga indirimbo zifite ubutumwa bwo kwigisha ukuri. Ntiyibukwa nk'abandi bahanzi, ariko ibikorwa bye byagize uruhare runini mu mibanire. Mu mwanya wa 10 turahasanga Sebazungu Rukundo, umunyeshuri wahindutse intwari. Akaba yaravukiye i Nyamagabe, yari umunyeshuri waharaniye mu bikorwa byo kurwanya ruswa mu mashuri yisumbuye. Yapfuye adakuze, ariko ubutwari bwe bwafashije kwigisha abandi kurwana ku kuri. Abo bose twavuze ntabwo uzabasanga mu bitabo byinshi by'ishuri, ariko amateka yabo aratwubaka. Tumenye ko amateka akomeye atabarizwa mu gusoma gusa, ahubwo no mu bikorwa by'abantu bisanzwe. Like niba wakunze iyi video, usige comment ku muntu wemera nk'intwari utavugwa. Subscribe kugira ngo dukomeze kugaragaza ijwi ry'iby'ukuri ry'abatajya bumvikana.